agiye kuba mu pasiteri n'abapasiteri kazi. Mhm. Wanyumvise? Mhm. Umuririmbyi umwe yarafashijwe aririmba indirimbo ivuga ngo kubita utababarira. Inyetsi na karande. Kubitira inyetsi na karande n'akarengane kari mwisi. Mhm. Zo umuvuga butumwa ubarizwa mu itoro rya DPR. Evangeliste Gihozo. Yes. Aracyabarizwamo? Ha ibyo simbizi ariko muzaneye message. Kuko Imana imuma imubwo butumwa yabumpaye imubariza muri ADPR. Uvuga ngo aho umupira warengeye ni ugomba kurengurira. Nubundi aracyari umukristo wa ADPR. Ni muzi. Ah ni ibirenge yabicamije. Nge ndinde wo kubihakana. None. Urumva? Eh, none se yarambeshye. Papa. Tekinike zisigaye ziri mu bavuga butumwa uraziyobewe. Ese byagenze uriya mugabo umushaka umuhamagare umubwiye ngo bari bakuguriye fanta yanga kugira ngo uze wemeze yuko ubana na Gihozo kabiri n'ubujyanye ndabikubeshya ajya kwa Gihozo wenda uhagorobereze uhagenda n'umushyitsi amahirwe uri bugire baragusasira iki kiganiro uba utaragisohora kugira ngo yababi yikura mu mwanya wo kuticarana n'abakobanyi none yishyira mu mwanya wo gutekereza ku manywa na nijoro amategeko y'Uwiteka Imana ishobora byose ngo arangije yitegereza ibibazo n'imisozi igose Abisirayeli nk'ubwoko yari ashinzwe arangije ngo afate igihe cyo gusenga ajya imbere y'Imana ishobora byose nire njyewe nawe Mose n'Imana yego abakunzi b'impenduro TV aya masaha mureke tuganire ngo Imana itega amatwi umugabo witwa Mose imaze kumutega amatwi iramubwira ngo Mose we ushaka iturize haleluya jyewe ndi Uwiteka Imana ishobora byose iyo mvuze biraba niyo ntegetse birako kiranuka TV ubuhamya ubutumwa bwiza n'impuguro z'ijambo ry'Imana nta handi wabisanga ni kuri Kiranuka TV. Harahirwa mu muntu udakurikiza iyo migambi. Haleluya! Harahirwa mu mama udakurikiza iyo migambi. Harahirwa umusore udakurikiza iyo migambi. Harahirwa mu papa udakurikiza iyo migambi. Uwo ngo w'Imana ivuze muri iri jambo iragikora. Reka nongere mbasuzure mba ikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka nizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitoro nizeye ko umunsi uzi gukubera mwiza niba ari nimugoroba kandi nizeye kuri buze kugira ijoro ryiza n'Impembero TV ndetse na Kiranuka TV uyu munsi turi kumwe ngiye nitwa Vitali Ntihinyurwa imbere yanjye ndi kumwe na Ezekiel Rukundo yego ariko Imana iri kugenda itera iteka Kiranuka ndi kureba urwo rwererano ufite mu ntoki kavuga ngo noneho mwoka byaramwe we iyi ni mikoro nshyashya Kiranuka TV tunashimira umuntu Imana yakoze ku mutima karaka mikoro nari mfite ngo muri telefoni yiwe ntikavugagamo arangije aravuga ati nkubita umuzimu hasi umukubitire guhera yatambwiye ati kubera iki ibiganiro byawe ntabyumva kandi mbikunda kuri Kiranuka TV tavuga nti none ze ko mba nakoresheje mikoro ati iriya mikoro sinyumva kuva igihe watangiriye sinjya nyumva ngo irangire eh tavuga nti ubwo ni ikibazo cya mikoro nkoresha izamura kantu za kamwe ahita ambwira ati zigura ngaya tavuga nti numvise bavuga hagati y'iry'itatu iry'ine ubwo byaterwa uzajye wubaza kuwa kangahera kuwa gatanu ndagenda nyine ndabaza ndamubwira nti bambwiye ko zigura ijana na cumi ati aho hafi se hari mobile money nti cyane nahise manuka nzimanukanye yamaze kubikubwira manuka manukanye mikorofone avuga ati ngo umuzima arapfuye ese kuwa gatanu sibwo twe twapanze gukora ikiganiro uwo munsi Imana igitanga aramagara ambwira ati Ezekiel amakuru ni meza turavugana nyine ati rero njyewe ndabona Kiranuka TV ngomba kuyitera inkunga harabura iki kayisano yo kunabyumva ntabwo sinzi impamvu ngiye kuyanjye ndabyumva ku ya madamu ntabwo byumvikana sinzi rero sinari nzi ko hari telefone bitumvikanamo ahita kubita igini dore ngiye ubu nanjye nageze mikoro nshyashya nzajya nkora nicaye nkariya umutumirwa nawe yicaye hano ejo tinari rono ndabona vita nakuboneye umugisha nakuboneye umugisha ubundi arabanyamakuru muri babiri ni wowe na Evode
ariko nababoneye umugisha umugisha abari umukunzi w'Imemboro TV reka abari umukunzi w'Isezerano TV mbese ngahantu ngiye ubwo niba ari hatatu ubwo nahajyayo ubwo rakiranuka TV Isezerano TV n'Imemboro TV ibyo binyamakuru ngo bimufasha imbani mu umugisha cyane ya ndakwakiriye rero uyu munsi urakiriye kutambwiye ko naje nambaye ikote noneho nari buze kubivuga umaze kumbwira ko uyumvishe mu ikaze kakubwira ko wambaye ikote kandi wajyanishije ipantaro y'umutuku n'ishati y'umutuku n'ikote ry'umukara ahiye niyumvise mu ikaze gusa niba naje nambaye ikote noneho ubwo wumve ikinzanye nonese uyu munsi ko wambaye ikote se ngo uherutse mu ikote uyu munsi nibwo niyumvisemo kwambara ikote ndashaka ko n'ubutaha nzaza nambaye irindi kote ubundi byose hagahira rimwe n'ubundi ni haha wanga kurya neza warya dodo ugasura kimwe n'uwariye neza mwese musura kimwe yes ako nono we none z'uyu munsi nuko wahisemo kwambara kositimu ndagira ngo umukwabu w'imana nuza uzaza usanga nambaye kositimu umukwabo imana izanye umukwabo none se uwo mukwabo uzaba uri gufata abatambaye amakote n'abambaye amakote uzaba ari umukwabo w'iki sibyo nibyo urabizi ko muri iyi minsi ya cogamo turi gukangurirwa kwambara neza kugira ngo duse neza dukarabe neza noneho wabitangiye hakiri kare amfasha noneho nk'umuntu w'umutumishi urabizi ko abashyitsi bazaza abenshi baba batubona ku mbuga nkoranyambaga ubwo yagize umuntu n'ibiti ijisho bituma gacara cyane mu muhanda nta mikazi mu Bwongereza se ajya kubona nawe ajya gukurikira none se kuki ngenge amubona ubwo ni gutambona yeye yakire nawe ujye nyica cyane jewe ndamureba ehe nkamukurikirana ubwo se urumva ngiye watambona none se ugira ngo ikimuzanye mu Rwanda ni iki aje kureba abanyarwanda n'abanyarwanda kazi no kubasura kandi mu bazasura nanjye ndimo nawe urimo yes ajya na gufollowing niwe mufurowazi wanjye wa mbere n'umufurowazi nubwo ntiyumva icyongereza avuga nawe ntiyumva ikinyarwanda mvuga ariko baramusemurira ashyiraho subtitle nta makuru ufite none wari uzi ko azanywe n'iki mu Rwanda gusura abanyarwanda n'abanyarwandakazi ngo batangiye kumwitegura namwiteguye kandi n'abandi bashyitsi bazaza bamuherekeje ndetse n'abandi bakuru b'ibihugu bose ndabizi neza buriya ntago wa following umuntu atagufollowinga burya ntibibaho nubwo aba yicecekeye ariko burya arakureba ku mbuga nkoranyambaga nubwo wamuca mu maso gusa ariko aba yakubonye ashobora kunyereza telefoni cyangwa mashini ariko nawe ugacaracara muri mashini ye byanga bikunda nawe ugatambuka ahandi yes nikubwira ngo nzakwicazanya n'abakomeye buriya ntugire ngo nahandi uzarira ku meza y'abakomeye buriya hari igihe mu gihe ari gutamira icyakura aba ari kuri chati agahita abona uratambutse muri sikirini yiwe Imana ikabisohoje isezerano ubwo uraho kugira ngo mbe ndi gucaracara ku kamoto cyangwa mu muhanda ngo nkubitije avuga ati urakunajyaga mubona ku mbuga nkoranyambaga ari umusirimu byagenze gute byagenze ute ko namubonaga avuga Imana uraho kugira ngo abayobozi bakomeye bazaze bazambona ukundi kuntu kandi ndumva ikaze nanjye nahisemo kwambara kositimu muri iyi minsi ariko rero nawe uranyica cyane ati hagiye kuba umukwabo agiye kuba umukwabo ariko bagabura ibyayo bakenyereye ku nkota nk'iyo Petero yakenyereye wanyemerera tukabanza tugasenga mbere yuko twinjira muri ubutumwa bwakuzanye uyu munsi urabizi ko hari igihe nza mfite ubutumwa bwo gusengera mbere yuko ngiye kubutambutsa hari n'igihe nza ubutumwa nabusengeye nkicara hano mbutambutsa nicyo uri bukorere uyu munsi ikintu ndi bukore uyu munsi nimara kubutambutsa ba nyirabwo bamaze kubwumva ubwo baraba bafite ikimenyetso cyo guca bugufi nibwo ndi bubarambureho ibiganza bivuze ngo ntabwo uri busenge dutangira ntabwo ndi busenge
None se base wanyemerera ukabanza ukaduhiza mu ryo rufunguzo rifungura kino kiganiro. Eh. Ubutumwa wabuteguye burahari. Ariko basi abantu badukurikira bakurikira Impemburo TV na Kiranuka waduhaye ijambo ry'urufunguzo riri kugufasha riri ku mutima wawe nishaka ribe riri ritandukanye n'ubutumwa wahawe nibishaka ibe bijyanye simbizi ariko uduhi ijambo riri ku mutima wawe rikuzuye muri aka kanya ribanze riduhembure ribanze ritwubake uje watubwira n'ubutumwa noneho tumaze no gufasha urakoze cyane kuba afite bibiliya bari hafa ha abo turi kumwe bankurikiye murambure Zaburi ya mbere igice ubwo ni igice cya mbere duhere ku murongo wa mbere hari ijambo rivuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi niyicarane n'abakobanyi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha yego ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kumanywa na ninjoro kandi niyo atekereza haleluya uwo ngo rero azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo igihe cyacyo ibibabi byacyo ntabwo byuma ngaho ridusomere icyo azakora cyose kizamubera cyiza aha ongera ridusomere wenda ngiye nabanari oya nibyo wari ngiye wari kugenda uvuga naye ndi kugenda ndee risome nyine mwaje ni mereje ruse yego kandi umaze kwasoma none sare bibira nari mfite muntu wari gusoma umutwe ngiye kuko baza ukuntu none usiga usoma bibira mu mutwe eh wewe risome nyine kugira abantu batagira ngo nabe aha zaburi ya mbere twa Zaburi ya mbere haravuze ngo ahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicare n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro wazahora n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyane imbuto zacyo igihe cyacyo ibabi byacyo ntibyuma icyo azakura cyose kizamubera cyiza amen ababi ntibamera abato oya aho nagarukiye bari bugarukira eh murakoze yes yego Hanyuma nyongeraho irindi jambo riri mu gitabo cyo kuva ibice 33 umurongo wa 12 hari ijambo rivuze ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli yere kubwiza bwe uwo twamaga ngahe ibice 33 yego umurongo wa 12 33:12 avuze iti hari ijambo rivuze avuze wawe Mose abwira Uwiteka ati buretse gato mbanze mbasomera umutwe w'ijambo kuko ndabizi mawo nta urimo hari ijambo rivuze ngo umutwe waryo uravuze ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli yere kubwiza bwe Mose abwira Uwiteka ati dore ujye untegeka ngo ningendane n'ubu bwoko ntumenyeshe uwo dutumanye ariko waravuze ngo uti nkuzi izina kandi nakugiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye Uwiteka asubiza Mose ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure Mose asubiza Uwiteka ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino ikizamenyekanya yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha ni iki Uwiteka abwira ngarukiyeho kusubukura akoro no rero uyu munsi waje mu isura uri gusoma nkagira ngo bira wayinyoye neza burundu mpere hejuse nta kibazo Mose abwira Uwiteka ati dore ujya untegeka utijyana ubwoko bwajyana ubwoko ubu bwoko ndumenye utijyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo utumanye ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ubwawe aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntuduture ino ikizamenyekanya yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha niki suko ujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose mu isi haleluya Uwiteka abwira Mose ati nicyuvuze nacyo nicyuvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina amen aramubwira uti nyereka ubwiza oya wirengaho ngaho nicyuvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina ngusomera n'irindi nzi mu mutwe se nta kibazo ngiye nyazi mu mutwe reba igitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice byaho 10
icumi umurongo wa 12 gutegeka kwa kabiri ibice 10 umurongo wa 12 ndebe gutegeka kwa kabiri amateka gutegeka kwa kabiri ibice 10 umurongo wa 12 umurongo wa 12 avuze iki rero hari ijambo rivuze ngo none wa bwoko bwa Isiraheli we uwiteka imana yigushaka hiki sukuba uwiteka ukagenda mu nzira kuyobaye zose ukayikunda ugakoreshereza uwiteka umutima wawe bwose n'ubwenge bwawe bwose ukitondera amategeko y'uburyo bwose ngutegekera uyu munsi kukuzanira ibyiza dore uwiteka imana yawe niyo nyirijuru ndetse n'ijuru risumba ayandi kandekeraho amen zaburi 91 hari ijambo rivuze ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cyishobora byose ndabwira uwiteka ngo uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira imana yanjye niringira mana ishimwe amen hanyuma ngira impano zitandukanye narabibabwiye ngira impano y'ijambo ry'imana nkagira impano yo kubwiriza nkagira impano yo kunegereza ibicaracara ku mbuga nkoranyambaga kunegereza kubisesengura ha Ikinyarwanda cyanjye nicyo ako kagusekeje rero ugira impano yo kunegereza nega amatwi ako kagusekeje niko kagiye gutuma na wa mwamikazi w'Ubwongereza akabona na wagaseka niyo mpamvu ugomba kwambara neza ugira impano yo kunegereza ibice kuri social media kubisesengura ubwo nicyo nabyanariza rero aha niko nashatse kuvuga ubwo nyine ni umutego kugira ngo nawe ukamvuye kubyanariza nkagira impano yo kuririmba nkagira impano yo kwandika indirimbo yo kwandika amafilimi none hari indi mpano imana isigaye yarampaye muri iyi minsi yo kuba kameramani n'umunyamakuru ni impano cyangwa ni umwuga ni impano isi ibintu ntigeze niga kumwuga bawiga ni impano ni impano hanyuma dusomye ijambo n'impano y'ubuhanuzi ntago kiri umuhanuzi byose nibyo ni nayo nkuru cyane ibikuriye byose ubwo nangize impano y'ubuhanuzi ihembe warirambitse hasi ego wakwereka mu cyumba cyo kuwa mbere mbanyoboye ahubwo se wazantumiye mu munsi wa mbere ndagutumiye ntirwa mbishyira kera kuko ndabizi mu minsi iri imbere ushobora kuzaba busy kubera iki kubera gahunda y'ubukwe imana yavuganye nawe narabibonye ariko sinzaba ndi busy ngenyine nawe uzaburi busy kugira ngo ubukwe bwanjye ubwitegure ndahari nyine niyo mpamvu ngutumye hakiri kare kuwa mbere uzaze kuwa mbere sawa noneho dusomye bibiliya ijambo ry'imana ritubwira ku bintu ibi bibiri ririya ryo gutegeka kwa kabiri ryo ntago ndigarukaho ahubwo ndashaka kugaruka ku ijambo rivuga ngo n'icyo uvuze icyo ndagikora ninde uvuganye n'imana imana yemeye gukora icyo urinde katumutekerezeho kabiri hari ijambo rivuze ngo ahahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagarare mu nzira y'abanyabyaha nicarane n'abakobanye ahubwo ngo amategeko y'Uwiteka ayo niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro aryamye akanuye mu gatondo ka kare kwa kundi twese tubyuka tujya hahandi twese duhurirayo agiyeyo akaba ayibwira ku manywa na nijoro riratubwiye ngo uwo nta kindi azahwana n'igiti umva vita yego cyatewe hafi y'umugezi icyo giti mu gihe cy'izuba ibibabi n'ibyuma mu gihe cy'imvura imivu ntigitembana kuko n'ubundi gituye hafi y'amazi amazi ntacagitwaye kabiri mu gihe cy'izuba mu gihe abandi ibindi biti biri kwicwa n'amapfa imizi yacu ihita yirukanka ikigira mu mazi ubundi ikajyivomera icyo giti kikagaburira imbuto zo hejuru amen amen uyu muntu rero ikintu cyose azagerageza gukora hatavuyemo na kimwe atatekanitse atatanze ruswa atanegirije ibintu atarisuzuguye atagize gute uyazahwana n'iki giti uko byagenda kose azabona imbaraga z'imana nasenga imana izumva gusenga kwe nahamagara imana imana izitaba natabaza ijuru rizakinguka izina ry'imana nirihabwe icyubahiro
twinaze kuri Mose nk'urugero rw'umukiranutsi Imana yataye ugutwe yarangize kumva gusenga kwe ikavugana nawe ibintu bikaze imbona nkubone Mose ahagarara muri iri jambo arabanza yikuraho kudakurikiza imigambi y'ababi yikura mu mwanya wo kuticarana n'abakobanyi none yishyira mu mwanya wo gutekereza ku manywa n'ijoro amategeko y'Uwiteka Imana ishobora byose ngo arangije yitegereza ibibazo n'imisozi igose abisirayeli n'ubwoko yarashinzwe arangije ngo afate igihe cyo gusenga ajya imbere y'Imana ishobora byose agira umugisha wo kugendererwa n'Imana rero imbona nkubone arangije ayibonye aravuga uyu munsi ubwo mubonye ntabwo uncika arayibwira ati ndakwibutse yego karamuwite arayibwira ngo ndakwibutse amambere waratubwiye ngo ningendane n'ubu bwoko urambwira ngo uzagendana natwe icyambere ukimara kuvuga uko nahise nuzura imbaraga z'umwuka wera nuzura kwizera numva koko kuvuze duhaguruka tumeze nk'abantu batazi iyo bajya duhaguruka inkingi y'umuriro ituri imbere duhaguruka inkingi y'igicu iri inyuma yacu ariko nubwo twabonaga inkingi y'umuriro ntabwo twari tuzi ko imbere y'inkingi y'umuriro hari inyanja yego tukimara guhura n'inkingi y'umuriro ukuntu ibintu byagenze igicu cyadukingirizaga ingabo za farawo umuriro ikatumurikira aho turi kujya tukimara kugera ku nyanja ya nkingi y'igicu yavuyeho tukimara kugera ku nyanja ya yindi y'umuriro yavuyeho ikimara kuvaho abisirayeli barandebye bibagirwa ko nagize uruhare rwo kubakura muri Egiputa bibagiza yuko hari ibimenyetso n'ibitangaza wampaye gukorera imbere ya farawo bibagirwa yuko hejuru y'imbaraga y'ibyo bari kubona hari umugambi w'imana ishobora byose bakimara kubyibagirwa uwete tuganire njyewe nawe Mose n'Imana yego abakunzi b'impanduro TV aya masaha mureke tuganire ngo Imana itega amatwi umugabo witwa Mose imaze kumutega amatwi iramubwira ngo Mose we ushaka iturize haleluya jyewe ndi Uwiteka Imana ishobora byose iyo mvuze biraba niyo ntegetse birakomera Mose arayibwira ati buretse mbanze ndangize kuvuga nkwibwire nkubwire uko nakubonye nkubwire uko nkuzi nkubwire uko njye nawe tuziranye arayibwira ngo tukigera ku nyanja wari uzi neza ibiri kunatse reka nkubwire wowe nkuriki ibigutatse Imana irabizi yego ariko ryatubwiye ngo hahirwa ikirya gihe ndi gutaka warambajije ngo niki gitumye unakira bwira abisirayeli bakomeze bagende inyuma k'amagare n'amafarashi bihari bya farawo imbere bakaba bagoswe n'inyanja impande n'impande bakaba bagoswe n'imisozi barajya subiza Imana iravuze ngo bwira abisirayeli bakomeze bagende kandi imbere hari inyanja inyuma hari amagare n'amafarashi bya farawo bishakubica imbere impande n'impande hari imisozi ndagira ngo nkubwire ngo mwumvuga ivuga ngo babwire bakomeze bagende niho hari inzira ariko Mose n'abantu ntago babibo na nshatse kuvuga iki nshatse kukubwira ngo mwumvuga ivuga ngo ndi Uwiteka ugukije uburwayi niho hari gukira niho harimo izingiro rya byose mwumvugo ivuga ngo nza aho niho hari mu buzima bwawe nujya kuburebera ku ruhande ntububona nuburebera imbere ntabwo ubona nuburebera inyuma ntabwo ubona ariko nuburebera mu cy'Imana yavuganye nawe yego turi kujyana ariko yego nukirebera mu cy'Imana yavuganye nawe ibintu biraba ari terebye ibintu biraba ari salama ariko nubirebera ku ruhande ukarebera muri ba general ufite muri ba capral ufite mu nshuti n'abavandimwe ukaba ukabirebera aho ngaho ntacyo uri bubone Mose akimara gutanga iyo ngingo Imana
Imana iravangwa amaso ndakuvumbuye impamvu imbaraga zawe wambaye imbaraga za kimuntu ariko nk'Imana ishobora byose ubwenge nzajyana nawe nindangiza nkuruhure masara yibwira tumubiri ndacyawambaye harayirwa ngo ubwawe nutajyana natwe nudukure no nudukure kuri ubutaka nudukure muri amasezerano nutagendana natwe ngo tukubone uca agasuzuguro ka Farawo uri inyuma yacu uca amateka y'igisuzuguriro udukure umuhumuka w'ubugumba udukure umwuka wo gupfusha nutabikora nonaha nudukure ino rivuze ngo iki Imana ngo ibiritaye mu gutwi kubera ko yabonye kwizera k'umugaragu w'Imana Mose irangije iramubwira ngo Mose mugaragu wanjye nuku ku mutima kandi ntugire ubwoba nicyo uvuze icyo ndagikora hari icyo nashingiye yuko utajya ukurikiza imigambi y'ababi nashingiye yuko uticarana n'abakobanyi nashingiye yuko amategeko yanjye n'izina ryanjye urizi ibyo nibyo nashingiyeho none kuba nabishingiye nicyo uvuze icyo Haleluya. Nicyo uvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Uyu ni uhirwa rero. Amen. Nta wundi uhirwa. Ntabwo wahirwa ufite amayetaje. Ntihahirwa ufite amafaranga. Ntihahirwa ufite imiryango ikomeye. Harahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Muri uyu mukwabu harahirwamo umuntu udakurikiza iyo migambi. Haleluya harahirwa umumama udakurikiza iyo migambi harahirwa umusore udakurikiza iyo migambi harahirwa umupapa udakurikiza iyo migambi uwo ngo w'ikimana ivuze muri iri jambo iragikora ariko ugikurikiza iyo migambi ikimana ivuze ntabwo ari icyawe ariko Haleluya ukiri igiti cyatewe hafi y'umugezi ukiri mu ijambo ry'Imana ugihagaze mu isezerano ndakubwiza ukuri kw'Imana ishobora byose biremera ndabashima Imana ibaho umugisha niyo message nari mfite ahwe numvaga bigiye kusandarana iyo ntabivuga wakoze n'ukuri numvaga icyaka cyabyo kinyisha numvaga icyaka yes kagira inkuru rero Ubundi muririmbyi yararimbye aravuga ngo ndongeye ndakwemeye mana. Hayayayaya. Reka nkubwire. Imana ije guca kavuyo n'akajagari. Ikeneye umuntu umwe uhirwa. Udakurikiza imigambi y'ababi. Abandi bose bicaye n'abakobanyi umukwabo uraje. Tayari. Wagiye rero. Ubundi batangiye umbwira ngo hagiye kubaho umukwabo. Ngo niyo mpamvu wambaye neza mbwira uwo mukwabo n'uwiki urareba bande uwo mukwabo ugiye gukorwa nande ugiye gukorwa ryari ese ugiye gukorwa muri icoga ese ugiye gukorwa nyuma yawe ese ugiye gukorwa mu rusengero ugiye gukorwa uwo mukwabo numeze uwo mukwabo utangiye nona icyo cyo mbanze ntikurangiriza utangiye nona kabiri umunsi Imana yahagurutsaga umugabo witwa Yona Yaramubwiye ngo genda umbwirire abantu b'Inenevi ubabwire yuko atavuyemo n'umwe nje kubarimbura kubera ibyaha byabo urayumva Inenewi hari harimo abavuga butumwa yego hari harimo abapasiteri hari hariyo abakristo hari hariyo abasambanyi hari hariyo hari hariyo hari hariyo ariko bose Imana ibashyira mu kazu kamwe iravuga ngo nje kubarimbura Yego. Umunsi Yona yapingaga iby'Imana mu bwagashaka kucikaga gitarushije. Yaramubwiye ati nta muntu ugiye Niyo mpamvu giye nanje gucika Imana da. Naje kubivuga ita itanigisha rino kote nambaye. Ndayizi nge nayo turaziranye vita. Naje kubivuga jewe ndayizi iramutse ndakare gato iri kote hari nigisha barakubeshye. Arararararara. Hagiye ku mukwawo. Umukwawo ugiye kuba rero. Ugiye kuba cyane cyane. Mu bavuga butumwa n'abavuga butumwa kazi ugiye kuba mu barimu kazi n'abarimu abarimu kazi n'abarimu yes ugiye kuba mu pasiteri n'abapasiteri kazi wanyumvise umuririmbyi umwe yarafashijwe aririmba indirimbo ivuga ngo kubita utababarira
inyatsi na karande kubitira inyatsi na karande na karengane karimisi babonye akantu kamwe aravuga ati niwe wavuze ngo kubitutababarira niyo mpamvu nabimudishye yego ariko noneho nubundi yo mvuga ivuga ngo kubitutababarira vita mbere yuko ntanga message y'uyu muntu reka mbanze mvuge muri rusange imana igiye kugukubitira abagore batwaye ingo z'abandi bitwaje imbuto y'ijambo iba mu kanwa kabo bakapurika ibyo badakora bakabwiriza abantu ibyo badakora imana ije gukubita itababarira kubitutababarira kubitutababarira kubitira abagore batwaye abagabo babandi unkubitira n'ibigabo byatwaye abagore babandi kubitutababarira mana we tarado kubita ibintu nibide nibibiri niba umesa kositimu yimese utayivanze n'ipantaro yitise sorry utayivanze n'ipantaro y'ikoboyi kuko ikoboyi ivamo irangi bivuze ngo nukumesa kamwe mesa kamwe kandi usubize iby'abandi watwaye kuko wabitwa atari ibyawe ubu ni nde wakubwiye ngo uje gushimuta ibitari ibyawe iby'abandi ni ibiki batwaye kiki ni ibiki by'abandi batwaye kiki umugabo urugero umugore wanjye twajyanye mu rusengero dusezerana ntiwaruhari umva gitimuje kugendana dusezerana ntiwaruhari umbenguka nkande uwambengutse uzi ko mufite ari abagore bajya bakubenguka sibyo ni urugero bajya nitangiye nta urambenguka abagore bamenye ko ufite umugore njyewe bamenye ko mufite urambenguka icyo nshatse kuvuga ni iki nzanye message y'umudamu witwa Gihozo ariko n'abandi bameze nkawe biyumvemo Gihozo bagihozo tuzi ni apana smart garo Gihozo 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 umuvuga butumwa ubarizwa mu itoro rya DPR evangeliste Gihozo yes. aracyabarizwamo ibyo simbizi ariko muzaneye message kuko Imana imuma imubwo butumwa yabumpaye imubariza muri ADPR uvuga ngo aho umupira warengeye ni ugomba kurengurira nubundi aracyari umukristo wa ADPR ni muzi ni ibirenge yabicamiki nge ndinde wo kubihakana none urumva ni wenza ni ubutumwa kagira inkuru rero akabusu abunegirije kubita utababarira agiye gukubitwa Neza tuzakomeza tumenyera Imana rero ngo Imana izahora yica ibyo. Uyimenyera igira gutyo. Mukabyo. Ikongera ikimerera gutyo. Ukongera ukayimenyera. Mukabyo. Nta kama ayayo. Nta kama. Rero rwabya ruruzuye. Irarusandaje. Rwiki? Kumujinya wayo. Kuri Gihozo se nuse Gihozo ni iki yakoze byatumye umujinya kuri bagite mujisho bose ntabwo ari Gihozo gusa eh hey, okay ubwo rero vitari Gihozo ni yute vuba aho Imana imubona abariho yongera gutera gatebe uranumva akimara kukatera asabe imbabazi itorero n'abantu yahemukiye nabo yabwirije ubutumwa no ku mbuga nkoranyambaga ntahasige aze no ku mbuga nkoranyambaga yes ibyo namara kubirangiza akunguka arabikwa nta kibazo ariko natabikora gutyo akunguka Imana iragasuka nibwo butumwa muzaniye nashatse kumubwira ngo wa mubyeyi we subiza umugabo w'abandi va ku giti dore umuntu indezo usubiza umugabo w'abandi Gihozo afite umugabo w'abandi se ariko ejo bundi
ashize iminsi yego iminsi ashize iminsi myinshi amezi atari make ariko twamubonye ni najye bakoresha ikiganiro we n'umugabo we hazanye bagaragaza ko bakiri kumwe nta na divorce bakeneye bazana bazigira banakora barakingo barakundanye n'umugabo wani ko batubwiye umuzo n'umugabo we ariko vita yaba byari byiza urumva dushoje ikiganiro wari kunyemerera sinkubahutse ugapfukamanka kurambika ibiganza imana ikaguha amaso y'umwuka none se vita yi sibyo hari igihe umuntu aba afite amaso y'umubiri ariko ataraye umwuka ugezaho ukora ikiganiro umuntu akaza akagushushanya ngo turi kumwe ndumiwe koko uzi ko burya ngiye utampagara imbere ngo umbeshye gutyo none se yarambeshye tekinike zisigaye ziri mu bavugabutumwa uraziyobewe ese byagenze uriya mugabo umushaka umuhamagare umubwiye ngo bari bakuguriye fanta yangaye kugira ngo uze wemeze yuko ubana na Gihozo kabiri n'ubujyanye ndabikubeshya ajya kwa Gihozo wenda uhagorobereze uhagenda nk'umushyitsi amahirwe uri bugire baragusasira iki kiganiro uba utaragisohora kugira ngo atongere akamuhandi uhagorobereze n'ushaka unaharare ubundi umbwire ko uwo mugabo ahari none se Gihozo yishyuye umugabo we kugira ngo baze mu itangazamakuru nk'abantu bakiri kumwe nakubwiye nti nubishaka upfukame ahubwo ngo urambike n'ibiganza si byo se uzanzamura kanyarira cyangwa ntuzamure kanyarira ubundi abo muzajya mukorana ujye ubanza urebeshe amaso njye mbazuminga kubitemo radari yes uzi ko aricyo cyababaza imana gutuburira imana ukanatuburana ba rubanda n'umunyamakuru ukamutuburira haka imana ishimwe yaguhuje nanjye imana ibishimirwa ibihererwa icyubahiro pe aho utazajya ubona nzajya nkureberayo kagira inkuru rero none ngo ngwiki uratunguwe se ngo yaramwishyuye nahise kuba bari mu rukundo rukomeye bari guseka bazanye n'umwana hari aho uherutse kubabona byo bari gusangira kantuza se agakoko sinanene nasanzwe nanababona mbere yaho nababonye kuri abana ibyo binyoma nibyo imana itajya yihanganira mu buzima aya makuru yakuye hehe ni imana yakubwiye cyangwa wari usanzwe uyazi ku ruhande se reka nkubaze bibiliya ivuga ngo iki iravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera yego ukibwira yuko mwanye nawe rwose ariko nzaguhana nindagiza mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana usugira ngo n'udafite amatwi ibyibura nta kabakaba udafite amatwi bamucira isiri akamenya icyo bavuze udafite amaso nawe arakabakaba ariko akagenda akagira iyo agira gute iyajya dufite abantu babo bafite amaso bakagira amatwi urumva ariko ibyo bice byose mvuze ntihagire na kimwe gikora ehe hayi nka data amakuru nguhaye nayo urumva urumva niba ugira ngo ndabikubeshyamo ugende ubyikorere wikore ubushakashatsi gushaka uzasanga umugabo we ahantu akorera kuko ahantu akorera ndahazi njye kumubaza nanjye ndahazi aka abantu bazajya babeshyira imana kuzageza ryari mwuka abyarabwa yumve icyo imana imubwiye uri inshuti yanjye wabwirije ubutumwa ahantu henshi Gihozo ni inshuti yawe bisanzwe nk'umuvugabutumwa utaza kuza kubitubura ngo bigire birebire bisanzwe gute nyine kuko nawe uri inshuti yanjye turi inshuti se ariko nanjye nta kindi nari mvuze nanjye sawari nari mvuze inshuti nta kindi nari mvuze mutanyumva nawe mukabyarama kabiri yabwirije ubutumwa ahindura imitima y'abantu ariko birababaza guhindura imitima y'abandi wowe wawe utawuhinduye
birababaje kuyobora abantu inzira ijya mu ijuru wowe utiyoboye Nyarwanda we yaravuze ngo nta ntuziranda ati ndi nta ni bibiliya ni mu Nyarwanda nta mpumyi iranda ati ndi Yesu wabivuze ni Yesu dukwiriye kurandata abantu ariko natwe twirandata sibyo sibyo yego sibyo ibyo uvuga imbere y'abantu nawe urabikora kubigisha gukiranuka urakiranuka imana izanye umukwabo kandi umukwabo izanye urafatika ntabwo ari pirate sinakuririmba indi mibango kubita utababarira yego nta nubwo nge navuze ngo akaranga ngakarengane kare mwese navuze ngo abagore batwara abagabo babandi n'abagabo batwara abagore babandi kubita utababarira ngo sinakuririmbire neza ijambo ryatubwiye ngo iki ntiryatubwiye ngo ahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi uticara n'abakobanya ntahagare mu nzira y'abanyabyaha none wihagazemo waheze ukabeshya ngo uri umukiranutsi kandi uyihagazemo ukabeshya koko ugahamagara boss ukamubwira ati boss rero nyakubahwa shuti yanjye ngwino ujye kundwanaho twirwaneho turebe ukuntu byagenda wenda niyorosa akambaro k'uyu munsi ngaragare neza n'agakenyero n'akitero kanshyireho ngaragare neza mu bantu ariko ubizi ka kitero washyize hatari akawe haragatira niko vita tumiwe noneho nka wa mugabo nese ko n'umugabo nawe twakoranye n'ikiganiro bakambwira ko ibyo bintu abantu bamuvugaho bavuga kuri Gihozo atari byo ibyo kuvuga ngo yatwaye umugabo umugore w'abandi atari byo umugabo w'abandi purita atari byo ibyo kuvuga ngo ntago babana atari byo ibyo kuvuga ngo nawe ngafite undi mugore atari byo nawe ko yabihakanyize niba atari byo umukwabu kuje se ntuzabishyira ahagaragara byose umuntu wese ubeshyera imana akayibeshyera ibyo itari gukora umukwabu nuza bizagaragara hari ikindi se rindira umukwabu sinababwiye ko umukwabu uje se kandi kuje utarobanura abantu bambariye bakenyereye ku nkota inkota zabo zigiye kugaragara rega na Petero wibuke iyo Yesu ataza kumukubitira igondi ntabwo inkota yari kugaragara ntabwo Yesu yateguye umuntu wo gucibwa ugutwa aho ngaho haba araje ahageze Petero ati hano ndirwanaho tu ayikuramo amukasa ugutwi Yesu aramubwira ati pete nari mbizi ko inkota uyifite atiriwe twa gutwi akongera agusubizaho urumva Nese ugiye ngo Yesu yarayobewe ko Petero afite indobani weti Petero genda genda urobe ifi hariya mu kiyaga uzane uyasamure uzane mu musoro wanjye n'uwawe Nese Yesu wari ubizi ko mfite inkota arabiyobewe se ubu wambwira ngo ayobewe Ezekiyeli arakuzi ubu niba ndarancuramye arabizi niba manika amaguru arabizi nshatse kukubwira ngo arakuzi neza ntukamutekenike rongo umubeshyere murakoze ubutumwa burarangiye kuko ubwanjye ndumva birangiye niyo kintu wabwira abanyarwanda badukurikiye muri aka kanya abantu wenda bafite ikibazo bafite igikomere cy'ibyo bintu byabagiye bahemukirwa n'abakozi b'imana batari bamwe bitewe n'uko wenda ingo zabo zasenyutse kubw'abakozi b'imana niki kintu ushobora kuba wababwira cyo nababwira ntibihangane sorry ariko imana yezaniye umukwabo ese ije gukora isaka n'isuzuma ije gusaka kandi ije kugusubiza agaciro kawe wanyazwe murabyumva ije kugusubiza agaciro kawe wanyazwe byatubwiye ngo wahirwe umuntu udakurikiza imigambi wawe wowe jugunya ya migambi mibi wari ufite yo kwihorera kwihimura urumva ibyo ngibyo bijugunye wihagararire mu nzira imana ishaka wimerere nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi ubwo uri igiti ukaba ufite amahirwe yuko ibibabi byawe bitumishijwe n'iryo zuba nibirimishwe n'iyo mvura yakunyagiye iturize imana yiyizeye kwikorera umukuru
kwawe nicyo ngicyo numva nababwira hanyuma nawe rero kuvije mu mukwabo ugasanga uri mu bantu mukwabo uzafata gucika kwa mbere so kwihisha mu nzu gucika kwa kabiri so oya gucika kwa mbere no guhita uyibwira tuwite habari ndaze ndabyemeye no guhita uyibwira ati ndabyemeye habari ndabyemeye yes sasa ndabyemeye umukwabo ubwuje urankuru none utaranze ndakwinjiza muri iminsi ngo nditoza no kukivuga igiswahili ngo habari ndabyemeye ndiba ndakitoza igihe mu minsi iri imbere numvise nshobora kuzajya muri Tanzania kujya kugirayo ubwo ningerayo nzababwira nti habari ndabyemeye urumva habari ubwo ni ukwemera ugakubitifira hasi ukavuga tuwite umukwabo utarangira ngo mfate nemeye amakosa ndobanura mu bantu bumuka buriyo wemeye igihano iyo wemeye ikosa ugabanyirizwa ibihano ariko utabyemeye noneho amategeko n'amabwiriza abigenga akagufata urakutwa tayari ibintu bigahinduka rero Imana iriyizeye kandi irimanukiye ije kwikorera isuzuma izanye umukwabu murabizi iyo dasozi koze umukwabu murabiza aho abajura baberekeza ubwo rero abantu mwabaye abajura mu nzu y'Imana mugahinduka abatekinisiye mu nzu y'Imana abajama n'abakoboye Imana ije kubambika amatise noneho murakoze cyane ndagushimiye nanjye ndagushimiye nta kindi kintu ndi burenze ku butumwa bwawe Imana yaguhaye icyo ndi burenze ni kupaka nimero za telefone ya ndayitanga rwose se kuyo natumwe n'Imana ntajya nanga gutanga nimero ya telefone 07 78 67 61 6 cyangwa 07 84 34 84 81. Iyo ni nayo iri kuri WhatsApp muri iyi minsi ya yindi WhatsApp sinzi ukuntu byagenze byarancanze uburyo nabigenza ubwo nzaba mbikoresha murakoze uriya mugabo na wahise anseka ngo kubera ko byancanze ibyawe ibintu by'ikoranabuhanga wapfa kubimenya byose murakoze cyane Imana ibamere umugisha reka tugusabire usenge noneho ntekereza ko ubu none icyo gusengera bakibonye ako nawe uba wibuka ntunarinzi ko ngiye guhita nihagurukira nkigenda oya mba mbyibuka nonese urabwira abantu ubutumwa ntunabasengere ngo dayimoni w'ikiroso akurwe ku buzima bwabo urumva reka dusenge twirukane dayimoni ubucisha mu gutwi kumwe bugahingukira mu kundi bugahita bwigendera kuko icyo tuba dukeneye ntabwo nshaka kuba nka Yona wahanuye agahita yicara ahantu ngategereje kureba uko inenewe harimbuka ntabwo nakwifuza ko Gihoza asohorerwaho n'umukwabo urumva si kuko ya imvune z'uyu murimo twakoze ni z'umuntu aba agomba kubungabunga kugira ngo atazisanga yaravunikiye ubusa birevuga ngo abahinduriwe benshi kuba bakiranutse bazaka nk'inyenyeri y'umuruturuturu yego ubwo urumva abafasha bari abakiranutsi rero bakabagusha bo bazazima nk'uko itadowa ryazimye mu Rwanda itadowa se ntabwo muzi ko itara ry'itadowa ubu ryazimye mu Rwanda mu Rwanda haje amashanyarazi twese dukanda ku gikuta sikomerutse no kujya mu cyaro cy'iwacu nkasanga bakanda naho ku gikuta bisigaye bikaze aho badakanda ku gikuta hari imirasire aho hatari imirasire byarahindutse nyamara u Rwanda rwari rukwiriye abashyitsi bo muri coga mu kabisa byari bikwiye pe Uwiteka uri Imana rero abwirwa benshi kandi akumvwa beneyo uri data wa twese kandi uri Imana y'inyembabazi ufite kugira neza kwinshi pesti ele wazala kidemestando enilezuma nsengeye buri muntu wese wumvise ubu butumwa bwe guca mu gutwi ngo buhingukire mu kundi kandi ye kubutesha agaciro ngo abunegirije mu izina rya Yesu Kristo imbaraga n'ubuntu by'umwuka wera aba ari byo bimwumvisha igikwiriye gukorwa hanyuma y'ubu butumwa mu izina rya Yesu ndinginga umwuka wera w'Imana ndinginga ubutware bw'isumba byose ndinginga data wa twese uri mu ijuru umunyembabazi urugira ibambe wowe uvuga bikaba wategeka bigakomera ururukana ikiganza cyawe gikiranuka
wirukana ikiganza cyawe kibahora mu izina rya Yesu. Ubabarire ubwoko bwawe, udukureho umwambaro w'ubushwambagara, udukureho gukiranirwa, utwambike gukiranuka. Ijambo rye ryatubwiye ngo hahirwa udakurikiza imigambi y'ababi, nahagare mu nzira y'abanyabyaha, niyicarane n'abakobanyi. Reka twese udushoboze gutekereza no kwibwira amategeko yawe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo tusabye twizeye. Amen. Murakoze.